Ariko uyu munsi tuvuge kuri reaction videos. Reaction videos ni za video mujya mubona abantu bakora bagaterateranya utuvideo dusekeje twagiye duca kuri social media zitandukanye bakaduhuriza hamwe maze bakatwaploadinga kuri YouTube, maze ugasanga twakubise views nyinshi we kubera ko tuba dusekeje duhurije hamwe ku buryo ushobora kutureba iminota 5 cyangwa 10 utaradukuramo turyoshye. Reaction videos ziremewe kuri YouTube? Ese nimba zemewe ni gute umuntu yazikoresha neza agahembwa na YouTube? Kubera ko abantu benshi bazikoresha babima monetize, ariko mu by'ukuri reaction videos ziremewe kuri YouTube. Reaction videos bivuze kuri reacting, ubundi bituruka ku ijambo react. React cyangwa se reaction ni uburyo umuntu ashobora kwakira ikintu kibaye cyangwa igikorwa runaka kibaye, cyaba film arebye, agakomedi arebye, amajwi yumvishije, ifoto abonye cyangwa ibindi bintu bitandukanye. Urugero, ujyibona nk'umuntu akora aka video ukabona abonye nk'imbwa yambaye inkweto agahita agira gutya, cyangwa se ukabona abonye nk'umuntu w'umugabo yambaye ijipo ukabona aratangaye, akagenda aterateranya utwo tuvideo wenda yishyize ku ruhande we akavideo cyangwa ifoto ye yishyize ku ruhande, bityo utwo tuvideo tukagenda tunyuraho. Benshi rero mujya mubona ko babikora haba mu Rwanda no mu mahanga, ukabona kuri YouTube rwose byakubise views nyinshi. Biriya bintu ni gute wabikora nawe YouTube ikaguhemba? Ese ni ubuhe buryo abantu benshi babikoramo ugasanga bibapfiriye ubusa bakubita views ariko nta kintu bibamari? Byose reka tubiganireho muri iyi video, kuko ndizera neza ko umuntu turi bubane kuva video itangiye kugera irangiye araza kuba reaction videos azifiteho amakuru ahagije, azi uko yazikora, azi n'ibyo agomba kwirinda. Njye rero mugiye kubana nitwa Gatari Fred, njye mwarimu wa hano nigisha social media management ndetse na online presence. Icyo usabwa bana natwe niba ari ubwa mbere ugeze hano, reba hano handitse subscribe hakande ufungura inzogera kugira ngo tuzajya dushyiraho video uzajya yakira mu bambere. Ikindi kintu utagomba kwibagirwa, tubwire muri comment ikindi kintu ujya wibaza kuri YouTube cyangwa ikindi gitekerezo wumva nawe twazakoraho ubutaha. Mbibutse neza ko tuba turi kumwe na icyanzu.com. Ukeneye mikrofone nk'iyi ngiyi ufata mu ntoki cyangwa wambara ku mwenda, ukeneye amatara nk'ayakesha video yawe neza, ukeneye stand ifata telefone yawe ntinyeganyege, waba ukina filime, waba ukora documentaire, ibintu byose waba ukora kuri YouTube. Kantine y'abanyeshuri ba hano ni hehe? Ntago ndi buhavuge, murongera muhatubwire muri comment kuko wahavuze ubushize ari uwa mbere. Comment ye narayipininze kandi n'abantu baramusuye arabizi, nawe wabikora. Nubwo mbivuze haruguru ndabizi ko hari ababyibagiwe, nawe bivuge muri comment time na pininga comment ya. Reka tudatinze, nimero niyo mubona kuri screen, nta nubwo ari ngombwa kuza ku kazi, usubishoboye wahagira twabikoherereza uherereye hose. Hamagara 0788421133 ubundi bicemo. Hanyuma nanone twikesime mirakomeje na special training. Ese nawe watangiye kwiga? Ubumenyi ni impambi ihagije cyangwa se y'ingenzi ku rugendo rwa content creation. Ushobora kuba utazi kweditinga video wowe ubwawe wifata. Erega video kuyifata si ikibazo, kuko ushobora no guterera telefone iriho kamera ikagenda ifata video, ariko ni gute uri buze gukuramo video abantu bakeneye? Ibyo nibyo twikesime muri buguhe muri iyo special training. Baraguha ubumenyi kuri AI uyikoreshe nk'umunyamwuga, baragufasha kuzamura social media zawe, uhure n'aba YouTuber ba hano mu Rwanda, ushobore kuzamura social media yawe neza cyane. Nimero niyo ubona kuri screen, twikesime bakoranye nabo barabizi, kandi vuba ndabazanira bamwe mu bamaze kwitabira iyo training uyu munsi bameze neza cyane. Ntaba ari wowe usigara amafaranga irirwa ubunze ushaka kuguramo amasaha, we wabyikorera amasaha ukayazamura mu gihe gito cyane hamwe na Twika SMM. Reka rero twihute cyane turebere hamwe uburyo ukora reaction videos nk'umunyamwuga. Reaction videos ziremewe kuri YouTube mu ijambo rimwe. Zemewe rero gute? Ubundi YouTube yemera umuntu ukoresha ibintu by'abandi ariko yabimodify, yabyongerereye agaciro cyangwa se yakagabanyije, ikindi hakiyongeraho kuba cyangwa ari gutangaho commentaire. Niyo mpamvu ubona rimwe na rimwe abantu bari gutanga commentaire ku bintu video yabo ikaguma kuri YouTube. Ariko ibyo byose mvuze iyo ubikoze nawe ugakoramo agakosa gato byose biba zero. Niyo mpamvu bamwe muri mwebwe hano bari buze kubabwira ngo sha byankoze, ukabona arabyandika muri comment. Nibyo bikorwa bite rero reaction videos? Reaction videos ubundi zikorwa uhuza utuntu, udufoto cyangwa utuvideo cyangwa utujwi, utuntu dutandukanye, hanyuma ukaturiactingaho. Rero kugira ngo bize kuba ari content yawe, ahubwo wifashishije utwo tuvideo kugira ngo tuze kugufasha kuba YouTube itaguhana, bigusaba ko ugira igitekerezo cya video ugiye gukora. Ese
ndabikora ku bafundi ni urugero. Ese abafundi ngiye gukoresha baraba bakora udukorwa dutangaje, nk'umufundi wenda apavoma ahantu aharyamye ni urugero, hanyuma undi wenda yurira akoresheje ikintu kidasanzwe gikoresha, undi wenda atera umusumari akoresheje isahani. Ni utuvidewo wumva ugiye gukora, hanyuma ugahita utekereza uti ariko ni gute ngiye nakora iyi komedi isekeje ariko nifashisha twatu. Naho rero niwe uri buze kwifashisha utwo tuvidewo tw'abandi ariko dushingiye ku gitekerezo cyawe. Urugero, wambaye isarubeti n'ingofero y'abafundi, warangiza ugafata inyundo ugiye ku kazi, wajya ku kazi ukabona umufundi uri gupavoma ahantu ahakandagira, icyo gihe ugasanga biragutangaje, ukariyakitinga, ukagira ibintu ukora bigaragaza ko icyo gikorwa gitangaje, ukanerekana uburyo ubusanzwe bikorwa ariko ukanerekana uburyo uwo muntu ari kubikora. Sinzi niba muriho mwumva icyo kintu. Ibyo bintu bitandukanye no kubona umuntu ari gupavoma abikandagiramo ugahita umuhuza n'uteresha umusumari isahane, birumva we hari ubihuza uwo mwanya agahita abihuza ngakoze video. Hakaba nawe uyicariye ukavuga utari ko ngiye gukora komedi yerekeranye n'abafundi ariko ndagenda mberekana ibikorwa bakora bitangaje, nanjye nerekana uko bikwiriye kuba bikorwa. Izo video nk'abantu b'abanyabwenge babiri tubana hano ntizitandukanye, nk'abantu bazi neza agaciro ko gukora ibintu kuri YouTube by'umumaro apana kwitega imitego. Rero nimba urugero uwo mufundi umubonye akagutangaza, ugahita ukora kandi uburyo bikorwa, mu kanya waba uriho ugenda ugiye kugera ku kazi ugahita ubona undi uri guteresha isahane wenda umusumari, ukabona isahane iramenetse wenda ugatangara, ugahita wereka abantu mu byanya by'uburyo bateresha inyundo cyangwa bakubitisha ibuye n'ibindi bitandukanye. Nawe ubwawe ukagira ibyo ukina, ahubwo ukifashisha bya bindi by'aba bandi bakoze mu kugira ngo wentertaining abantu ndetse unabakosore. Ni ukuvuga ngo amahirwe ari mu muntu wabikoze gutyo n'amahirwe ari mu muntu wegeranyije video aratandukanye cyane. Nimba uzi ko ufite channel yakoze reaction videos igashya cyangwa igahomba, wazize guhuza video no kutongeramo agaciro cyangwa ngo ukagabanya. Nkunda kubivuga abantu bakambaza ngo ko nawe se abikora, uzaperereze nawe akora amakuru atangaje yaranze icyumweru akayabashyirira hari content ye n'ibintu bitangaje byaranze icyumweru akabihuza kuri ubona abikora na makuru yaranze icyumweru nubikurikira. Content niye akifashisha twatu video tuza kugira gute gutuma abantu baguma kuba entertained biturutse ku kuntu yagiye abivangavanga. Rero reaction videos kuri YouTube ziremewe, ariko zemewe mu buryo nkubwiye. Kirazira kikaziririzwa terura video z'abandi ukazihuza. Iriya video y'amasegonda 20 ubona isekeje umuntu aba yakoze ari giba yaramutwaye iminsi 5, wowe Gatari, wowe Fred, wowe runaka ugaterura ugahuza, ubwenge buri hehe? Nta burimo. Dusoza bibutse ko ibikoresho byose n'ubundi mubona tuba dufite nawe wabitunga. Ese uzi kantine y'aba content creators niyi baguriramo ibikoresho, amatara, amastandi, amamikrofoni n'ibindi bitandukanye? Nimba ubizi byandike muri comment ya mbere ndayipininga ndetse mbwira abantu basure channel yawe. Ese ni hehe? Dukorera hehe? Ibyo ngibyo bikore byandike muri comment, ubundi uraza kubona ibyo comment tuyikorera. Nizera ko abantu bajyaga bibaza kuri reaction videos ari agahu kavuye ku maso yanyu no ku bwonko bwanyu, mukore hanyuma dure mu video ataha wambwira icyo nzagukorera kuri video itaha. Ciao ciao.